Chérie, ngiye ku mpano ya anniversaire ntabwo nakwiba impano. Umva, ntabwo nakwiba impano kuri anniversaire yawe. Bibaho se ko nakwiba impano? Urashaka nga keke? Shaka keke nzanye akarurangiza ra. Umva, keke nzanye aha, umva chérie, bayita Amerika Sudani. Yesu! Keke bimeze neza tu. So gusa nyine ntabwo nabona kugutama agakeke nk'umukunzi wanjye. Happy birthday to you. Kibobo karabaye ntagaswingenge. Yesu! Burayi ndabwiriwe. Umuswe yanyu ndagaswe. Jesus is Lord! Se wanjye noneho ngo hari icyo yaronsera, reka njye kumureba ntarimo. Uraryarotse se mara? Nta kibonye wakinga. Bro. Oya chérie, njyewe ntabwo nakuba impano, ndayiguha. Ariko ni gute njye niba impano y'ichéri wanjye? Chérie, njyewe Ariko njye ikintu cya mbere nabanje kureba kijya mu gifu. Action! Erega icyana gifite amaringi we. Yo waba ubonye? Namubonye. Tugwa mu kintu. Ntabwo umva, agakeke ndakagukaraga. Yo gise tugwa mu kintu. Telefone yawe. Umuzigo mwana comoye nimugoroba nakwanjye ariko nacomoye afro gira comoye. Kuri Nyamirambo. Ni Nyamirambo byaravuye mu dore dore. Dore ni gurupe, dore ubu nayikuye mwana. Iyi noneho we ariko irareba inzara. Kuri iyi minsi uriho neza? Meze neza, meze neza. Reba iriya Meze nabi none. Ejo bundi ntabwo uzi ko twayibajije bagahita baduca ibihumbi Baraye 40. bamutiye mu gasyata, ariko bari banyishe. Nacomoye cyana phone ari igihe kiyi niba cyari igiseke cyane inkokora y'agatuza. Cyane wakina cyane kwiga. Niyereye ndagenda. Cyangwa n'uri. Ubu ko afite umusatsi umwe w'igikeri mwana. Umubare njyewe uzi ikintu nshaka ni iriya nkweto nshaka, nta kindi kintu. Oya chérie, njyewe ntabwo nakwiba impano, ntibibaho. Umva, agakeke ndakagutamo, my heart, sweet heart. Ngo nakwima agakeke koko? Kwanza oya chérie, njyewe impano rwose yawe ntabwo, njyewe impano ndayiguha kabisa. Gusa iyo nagiye Dubai mbona agakufi nakakuzanira, nako nakazana agakufi, ndabikora kabisa. No. Sweet heart, ntukagire ariko iki ikibazo cy'ishyano, ntukagire ikibazo, nta kibazo na kimwe wagira. No. Tayari yo chérie, chérie wanjye. Njye nta kibazo na kimwe wagira rwose, nta kibazo, njye ndagufite 5 kuri 5. Gusa nyine mo bébé, uri niwe nkunda no mu buzima bwanjye, ni wowe nihebeye, kandi igihe njya nsinzira nkumva umutima byanze byanze kabisa. So bikanereka ko nake njyewe uhite nkureba, njye ndaje nkirebere. Okay, ariko mufata agatagi, ndaje nze ngiye nkurebe, ndaje nze ngiye nkwirebere kabisa. Yeah! Mfasha muze hano mwe munjyane telefone. Oh, no. Niba ari umuntu wacu. Bafatwe mire. Arangutse. Man! Ko muri kunsaka, ko muri kunsaka, njyewe ntabwo njya mbikunda. Attention, ukagira ukagenda mani, umva wimenyera, mugende gake ko mureba nk'ibisambo. Ese uko mumeze. Nguma mutumvikana. ryanjye muri mwe. Akira, akira nyiko, akira nyiko. Ifaranga ryanjye muri mwe. Umva, winsatira wa kigabo. Akira nyiko. Winsatira. Mugume hano. Telefone yanjye ijyanye muri mwe. Ntabwo mbizi. Oh, no, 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 no.